Aha ni mu karere ka Ruhango ahagana saa moya za nimugoroba mu murenge wa Mbuye ku kagari ka Kizibere kumvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'umusore uri mu kigero cy'imyaka 28 wishwe atewe icyuma mu mutima azira amafaranga 2000 by'amafaranga y'u Rwanda nyakwigendera nakiruta imana Dieudonné ngo ku munsi w'ejo ngo yari yagiye gusenga mu isengesho ribera kwa Yezu nyiri muhe mu karere ka Ruhango ariko ngo masaha ya nimugoroba atashye ngo yaje kunyura mu kabari maze ngahuriramo n'umugabo witwa Gashirabake Felesiane ngo amutungaga gatoki yuko ngamubereyemo amafaranga 2000 by'amafaranga y'u Rwanda maze ngo baza gucyocyoranya uyu mugabo witwa Gashirabake Felesiane ngajya gutira icyuma akiza ngahita gikubitanya kwigendera mu mutima habe no gusamba mu ntimba n'agahinda gakomeye abaturage baganiraga na BTN TV batuye muri aka gace bavuga ko ngo bababajwe cyane no kumva iyi nkuru mbi y'uyu mugabo wishe mugenzi we amuteye icyuma mu mutima maze ngakamwambura ubuzima ariko giye ntago nabashije kumubona tujye kumva twumva induzi yaravuze ngo gashyira bake ngo ateye mu cyuma yego maze kumutera icyuma tujya tugiye gusaka umuntu arimo arasaka kimuke kuma ahita agwaho ngaho ubwo nkaba nayo ndahari byatewe n'ubusinzi uretse ko waboneka gusa cyane yari inzoka kuko waboneka agira inzoka cyangwa agasinda ukabona ko ubwenge bwatakaye abaturage yuko ubita Gashirabake Felesiane yishe ubita ntakiruta imana Dieudonné amuteye icyuma ku mutima ubwo natwe nk'inzego z'ubuyobozi twahise twihutira kuhagera kuko dusanga ibyo byabaye umuntu yamwishe abibajije icyo bapfuye bambwira ko bapfuye amafaranga y'2000 kuko bigeze gukorana muri kampani icukura amabuye y'agaciro bita ATM biba ngombwa yuko nyine ayo mafaranga atayamwishyura ahantu yari yicaye aho bita kwa Rutaganda Celestine aramu basa naho batungana gakeya hari amakuru naje guhabwa yuko hari n'abamubwiye bati uratungana n'uwo muntu ntuzi ko yajyaga gutuma mama wawe y'ubugoro aba baturage bavuga ko ngo nubwo leta y'u Rwanda yakuyeho igihano cy'urupfu ariko ngo ku bwabo babona ko umuntu wambuye mugenzi w'ubuzima ngo nawe yagakwiye kuzaza yitaraswa umaze bikaviramo abandi isomo basaba ariko yugashira bake Felesiane cyeko gutera icyuma mugenzi we mu mutima agapfa yuko ngo yazaburanishirizwa mu ruhame ubundi ngo butabera maze ngo bukazamukatira igihano kimukwiye cyo numva cyakorwa cyambere na mbere ni ubukangurambaga ariko wakagira n'izindi mbaraga za support twasaba nk'umurenge ko waza nibura ukazadukorera nibura nka komisiyo ukabasha kuturwanyiriza izo nzoga kuko inahanga abacuruzi bigaje kuva mu gitondo kugera ni mugoroba biragayitse cyane binahesheje isomba karere ariko abo bantu babikora bakumva bakwigwanwa by'intangarugero ukurikije gukora icyaha nka kiriya kindenga kamere nubwicanye nka ruharwa ubundi bakwiye gupfa nuko leta igihano yagikuyeho twebwe dusaba yuko nk'abantu b'abayobozi batugirira baduha badufasha bagaca ibyo bintu by'ibiyobyabwenge byo guhera mu gitondo banywa bakageza ku ijoro umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha ubuzi bw'akarere ka Ruhango ngo tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru kugeza na n'ubu ntago baratwita gusa mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru muri aka karere ka Ruhango nta gihe kinini cyashira utumvise impfu nk'izi zitunguranye za hato na hato ariko bamwe mu baturage bakavuga ko ngo ziterwa n'ubusinzi bukabije kubera ikibazo cy'inzoga z'inkorano kunze kuvugwa muri aka karere ka Ruhango iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Mbuye ndahazwi cyane nk'ikizibere ndi mu ntara ya Majyepfo n'ikibazo kigaragazwa n'abaturage batuye mu kigarama cya Gisozi ho mu karere ka Gasabo bahingaga iki gishanga bavuga ko bahingagamo ibijumba ibishyimbo soya ndetse n'indi myaka itandukanye ngo bakaza gutungurwa n'umushoramari waje akasuka itaka kugeza kuri ubu ngubu ngo ryamaze kurengera imyaka yabo bagatakira ubuyobozi ngo akaburwa batabara ngaho uyu mushoramari yabangirije imyaka atanabahaye nayo kugura igitunguru bavuga ko ngo ibi bikozwe mu gihe hari umuturage wari ufite ubutaka ndetse nasorera nawe wari urimo gusuka itaka mu isambu ye ngagahagarikwa nyamara uyu nguyu ngakaba akomeje kubikora ku manywa y'ihangu ibyo basaba kurema ndetse n'ubundi buyobozi bwite bwa leta bwahagurukira kino kibazo iki gishanga bagihingaga nk'imyumbati ibishyimbo
urabona ko harimo na soya ariko aho batangiye kumenera itakano gutya ibintu biri kugenda bigira ubukene bukaza ariko nk'umuntu wamenaga itakara hakurya hariya hoho yamenaga neza urabona ko ho ni gasozi agari kimwe nanga mu gishanga n'uri kumenera itakano ni umugabo nimba abahara mu gakinjiro ntago izina rye ndizi agacanga mama kajya neza aga cyangwa tuba tukajyanye hano bari kubaka bavugurura ibikorwa byabo Bivuze ngo iki gishanga namwe kirabatunze kiradutunze ariko buriya niyo hajemo biravame na hariya birimo boro umuntu arasyaga akabonamo n'ibyo bitanu kireya dufashe kunda urabona hano niho umuntu akora agacanga agera gute yahamenye itaka kandi urabona hano hari soya hari ibishyimbo hari n'iki ubwo rero yadufashe kunda rwose uyu muntu turabona byanga bikunda kino gitakamena hano bibangamye kuko bigaragara ko ari igishanga cya leta kandi hari umuturage hari hakurya ari ureba bamenaga afite icyangombwa cyo kumena itaka kuko ho niyo no mu kibanza afite n'icyangombwa cyaho ubuyobozi buramuhagarika none bwemereye uyu nguyu we kumena mu gishanga ubwo sinzi uburyo ki bavuganyeho na leta ubu abatanze uburenganzira njye ndabona bibangamye kuko ahangaha ni mu gishanga kandi bigaragara n'amaso hano barahafurira hepfo yaho urabona ko ari amazi bahingamo umuceri ndabona ibitaka bishoboka bijya mu gishanga uri kwamena ibitaka se nini ntabwo tumuzi tubona imakamya aza akamena akongera akagenda imodoka z'umurenge yaza igasubirayo tukabona ko waberetse ibyangombwa babifite ntabwo tubazi none kwamena ibitaka se aricyo byangije biracyangirije cyane kuko urumva kiriya gitaka gishoboka kijya mu gishanga hari ahantu hakurya hari hategeye n'amazi bamenaga barabahagarika kandi nabo barafite ibyangombwa njye mbona bibangamye sinzi uburyo ki bigaragara ko leta yabibiziho kwemerera umwe igahakanira undi kuba ko n'ubundi gishanga bagihingagamwo bakagisaruramwo kubitewe n'imyaka bahingagamwo ariko bavugaga yuko ngo bahawe ibyangombwa byo kujya bamena itaka mu gishanga undi wamena itaka ni umugabo nimba bamwita nimba ari Shadayi nimba arinde ntabwo muzi inde Shadati uwo atuye higiriya mu gakinje ntabwo namenye aho akorera ubuyobozi se buzi kino kibazo ubuyobozi buhaza rimwe na rimwe iyo babonye nk'imodoka ziri kwamena itaka bakaza bakafunga mu hashiri igihe gitoya bakongera kafunga ntabwo twigeze tugira umugisha wo kumenya urimo kumena itaka muri kino gishanga ariko ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi Musa Sangoyi Providence avuga ko kino kibazo batari bakizi ariko bagiye kugikurikirana keretse ariko na rwihishwa kuko wari uhafite icyangombwa yari yarawe yarahagaritswe afite urwandiko rumuhagarika kuhamena iryo taka kugeza uyu munsi nta muntu ufite uburenganzira bwo kumena hariya icyangombwa cyawo cyari cyarahagaritswe keretse yaba ari ukuhamena byihishe kuko nta n'undi muntu ashobora kuhisha nijoro ariko ubundi nta muntu ufite uburenganzira bwo kumena itaka hariya ikibazo cy'abaturage bari basanzwe bakoresha iki gishanga bavuga ko badahwema kwangirizwa na nyamara bagataka bakabura kirengera ntagarwa bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ari nacyo bashingiraho basaba ko ubuyobozi bubaye bwarahaye umugisha uyu mushoramari urimo kwamena ibitaka wifuza kuhakora parikingi bakabaye bamusaba indishyi z'imyaka y'abaturage yangije ngo ubundi bakakuramo akabo karenge BTN TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo Ndindahiro Valence Pap Ikibazo cy'ubujura bw'imyaka n'amatungo ni kimwe mu bikomeje kubangamira abaturage batuye mu mudugudu wa Gahunogo akagari ka Nyagasenyi umurenge wa Kigabiro aho bavuga ko kuri ubu ufite itunga ahora yikanga kari mu byuca agasanga baryibye bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha kubigira ikibazo ku bufatanye n'inzego z'umutekano ngo kuko n'imyaka bari bagiye kweza nyuma y'aho imvura ibonekeye abajura bari kuyiba ibi bikabatera impungenge ko bashobora kwibasirwa n'ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa abajura byo ni ibisanzwe kuko ufite agatoki ntiyakabaryana ufite akumbati imvura yaguye horoshye ntiyakabaryana ufite ikigori ntiyakibaryana aka kagori nako kubera ko abantu bashonje abajura nabo bakanira amazi baguca mu rugo umwe ugasanga ibigori babimazeho ubu nuko abaturiye batunga wabona ugiye gato ugasanga babiciye abajura mbese mu Rwamagana naho barahari benshi n'amatungo bariba n'inka barashobora bagatwara ubu nta bajura aho inzara yabaye abajura ntibabura bariyongera kandi n'ubundi babasanzwe ariko nabo bariyongera
ibyo bigori no kubiraramo mbega bajura bize bibona cyane ejo bundi rwose bananye ibyo nibitoki bine bitemera icyarimwe ubwo rero ubujura bwo burakabije cyane amatungo urayorora nayo bakayitwara abakoraga mu yindi mirimo isanzwe n'ucuruza gataru hara ku muhanda baramwirukankana bakabimena ejo akabura akazi ubu rero azakwiba rwose uko byagenda kose kuko ntago yaba afite abana ngo baburare abure kukwiba nikuro niko bimeze muri gabano ngo izuba ryaracanye ibishyimbo twahinze byarumye ubu tubereho mbese turi mu nzara gusa ubabona gupfundikanya ubona ukoreye icyo gihumbi ukagura n'ujya muri ibishyimbo n'ugura igihumbi guri cyatanu mbese ni ukubaho nko kumwuka mbese kuba aba baturage bavuga ko bakora uko bashoboye ngo bacunge umutekano w'ibyabo ariko bikanga bikibwa ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugisha ubuyobozi kuri iki kibazo n'icyakurwanga abaturage bareke kwibwa ibyabo ntibyakunda kugeza ubwo inkuru itangarijwe abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Gahunogo bavuga ko bangamiwe n'iki kibazo cy'ubujura bakaba babangamiwe n'iki kibazo mu gihe bari guhangana n'ikibazo cyo kutagira amazi n'umuriro kimwe mu bikomeje gukoma mu nkokora iterambere ryabo Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu ntara